Nitwa Muhutukazi Marie Mediatrice ariko izina ry'ubuhanzi nzwiho Kankwanzi ni menshi mbese. Bakunze festive mbanje kubasuhuza uyu ni mwanya mbagezaho ikiganiro kandi nkabagezaho n'amakuru mu buryo burambuye nibindi bigiye bitandukanye. Mushaka kwibaza ngo noneho ngeze he ndahagana he ndi mu kihe kiganiro. Hano ni mu karere ka Nyarugenge umurenge wa Nyarugenge. Turi kumwe n'umuntu hano ukina murunana ariko kandi ni mukuru ndagira ngo byinshi aze kubibwirira. Nta kindi ndero mbasaba no gukora subscribe kuri channel kugira ngo ibiganiro n'amakuru tubagezaho bijye bibageraho 5 kuri 5. Reka rero twimbike mu kiganiro hanyuma mukurikire byinshi bitandukanye muri icyo kiganiro kugira ngo abana abamama abapapa ndetse n'abandi muri rusange bagende babona impanuro zigiye zitandukanye. N'abari rwota amasimikani nabo tubahe karibu kuri festive. Tugoye karibu kuri festive. Yego murakoze. Ubu kugeze imbere ya festive cyane cyane ko Abanyarwanda n'abari rwota amasimbi bagukurikiye ubyitwaye mute? Ndabyishimiye cyane kuko iyo abantu babasha kubona ibintu ukora nawe umenya umusaruro wabyo. Harushobora kwibaza ngo uyu muntu turi kumwe ninde ariko kandi arahagana he, tangira ubibwira byimbitse. Yego murakoze. Nitwa Muhutukazi Marie Mediatrice ariko izina ry'ubuhanzi nzwiho Kankwanzi ni menshi mbese. Tukira aho ngaho kuki wahisemo kwitwa Kankwanzi mu zina ry'ubuhanzi ariko kandi ntukomeze izina ryawe ry'ababyeyi bakwise? Oya ndarikomeza, abantu nibo bashyiraho rya Kankwanzi ariko ubundi Mediatrice ndaryemera, mama Aurore, mama Patrick gutyo. Umuntu anyita uko abyumva, ntago Kankwanzi ari nge warihisemo. Iryo zina bari kwise bagendereye iki mu kihe gihangano cyawe? Iryo zina rero rya Kankwanzi ni igihangano cy'urunana. Nurunana rwarinyise. Harushobora kwibaza ngo urunana rwakwise izina Kankwanzi ariko kandi akibaza ngo urwo runana rwatangiye ryari, mu buye mwaka warwinjiyemo ryari? Urunana rwatangiye mu 1998 ni nabwo narwinjiyemo. Abeshi bakurikiye kino kiganiro bashaka kwibaza byinshi bitandukanye nkuko naye nabyibaza, bakibaza ngo niwe ukinamo wenyine cyangwa ufite equipe mukorana? Urunana ni equipe nini cyane y'abantu benshi, abarukurikira barabazi, ni benshi, turi benshi cyane. Iki wahisemo gukina mu runana ntukine amafilime asanzwe cyangwa se nuririmbe ugahitamo kugira ngo ukine mu runana akabariho abantu bakuzi cyane? Ya n'amafilime narayakiniye za Seburikoko, za Zirara zishya, n'amafilime ndayakina. Ni ubuhanzi muri rusange, ntago ari ikinamico runana gusa nkorera. Iyo dukurikiranye ikinamico runana ushobora kumva byinshi bigiye bitandukanye birimo amagambo cyangwa se injyana zigisha, hari byinshi abana bigiramo. Urababwira iki kuri uyu munsi bagukurikiye kuri festive? Urunana abahanzi bose bakibyiruka hari abitinya, duhora tubakangurira kugira ngo batwegere twebwe tumazemo igihe kugira ngo tubafashe, kuko ubuhanzi ni impano, ntago ari ibintu wisokoramo. Umuntu wese wiyumvamo impano, yewe n'abakuze bitinya rwose bajye batwegera tubaha impanuro. Tukiri hano hari abahanzi cyangwa se abantu bakina amafilime bagenda bigisha abandi by'umwihariko bakabigisha ibintu byiza, ariko kandi hari n'abandi babiri kubyinjiramo ugasanga barimo kugenda batandukira bavuga ibiterekeranye muco nyarwanda kandi nanone babogama bigisha abana bato ingeso mbi. Ibyo bintu byo urabivugaho iki? Nihe nama bagira? Inama nagira abo bantu batandukira, none se n'undi wese ababibona, tugomba ni umuco nyine, tugomba gukurikiza umuco. Iyo utandukiriye umuco aba ari ingeso mbi. Abo rero turabakangurira kugaruka mu muco. Iyo wakinye mu runana cyane cyane iyo umaje kurukinamo ariko kandi ruzatambuka, wenda tuvuge warukinye kuwa mbere uzatambuka mu kuwa gatanu, uteza amatwi Radio Rwanda urimo kumva urunana rurimo gucaho ibyo biganiro byanyu bigenda bicaho byigisha Abanyarwanda musange ndetse n'isi yose muri rusange. Weho muri make iyo umvishijwe igihe rigenda ritambuka kuri iriya sakara amajwi ubyumva ute, ubyakira ute? Ni byiza kuko kenshi
hari tubona n'ingaruka zabyo, kuko abantu barakubwira, kuko iyo urunana rurangiye babaza abaturage uko babyumva, kavuga ati ngewe bushombe yampaye, yatumye njya kwiga nkuze kubera ukuntu nawe yiza akuze, Kankwanzi ampa urugero rwiza kubera ukuntu abana n'umuryango we neza. Iyo twiyumva tukumva n'abantu batwumva turishima kuko bigira ingaruka nziza. turabona uri umubyeyi ukuze ufite n'abana, iyo wicaye muri salo yawe uri kumwe n'abana ariko kandi urunana rurimo kugenda rucaho, abana bawe ntibavuga ati mama hariya wakinye nabi cyangwa se wakinye neza, nizihe nama abana baguha cyane cyane ko mama muri kugana ikiganiro ariko mwumva n'urunana akavuga ati wenda mama hariya ahantu bakwiye gushyiramo akantu nka kariya karyoshye cyangwa se wagashyizemo karyoshye, weho muri make abana babyakira bate muri runo rugo rwawe iyo uri kumwe n'abana bawe? Babyakira neza cyane kuko harimo n'uwo dukinana mu runana, Kerere mu buzima busanzwe n'umwana wanjye. Abandi nabo babyakira neza kuko nabo ni abanyamakuru, nagize amahirwe yo kuba ari abanyamakuru. Ubu turi hano turi kwimbika kino kiganiro, hari Abanyarwanda ndetse n'isi yose muri rusange barimo bakureba bakumva, ntago bari bakuzi, bakumvaga ku majwi ariko bakubonye ku mashusho, abakunzi bawe. Ubu noneho urababwira iki cyimbitse mu bintu ugiye kujya ukina, bazabavuga ati twaramubonye ariko noneho turimo turamwumva, urababwira iki kuri uyu mwanya? Icyo mbabwira rero ni uko abakunzi b'urunana cyangwa se n'abarureba nabakangurira kurwumva kuko rurimo inyigisho nyinshi kandi bakazikurikiza, bakumva izo nyigisho kuko zifite akamaro cyane. Turi hano turi ku isi ariko kandi tuzagira urugendo rugana mu ijuru, tuzagira ubwo dutahuka tuvuge ngo natwe turagiye, ariko kandi ibi bihangano byawe ntibizasibangatana. Hari abana bari bavuka ariko bazavuka, bo urababwira iki kugira ngo byibuze nibavuka bazabumva ngo uyu muhanzi yakinye mu runana ariko kandi hari ikintu yadusigiye? Abo ngabo icyo mbabwira nyine, ibihangano burya bihoraho, kandi ntabwo ari uko wenda ibyo tuvuga byose ari byiza, bagomba kwisobanurira ibyiza bakabimenya, ibibi nabyo bakabishyira ku ruhande. Kandi ariko ndakeka ko mu byo tuvuga nta bibi cyane birimo, ndabakangurira kujya bumva ubutumwa kandi bakabukurikiza. Ariko kandi watubwiye ko uri umukinnyi w'amafilime, runana twabyita nka filime y'amajwi, ariko kandi filime noneho hari filime y'amashusho n'amajwi, ibyo bintu ubihuza ute? Igihe urunana ni ikinamico, ariko filime ni imberajisho, urunana rwo ni inyuramatwi. Mu buhanzi harimo ibyiciro bibiri, hari inyuramatwi hari imberajisho. Ubwo rero muri filime, iyo ari filime nyine nyikina nka filime kuko burya biratandukanye nka théâtre, nk'ikinamico. Iyo ugereranyije ubwo buhanzi bwawe ko ari bubiri, amajwi n'amashusho, cyane cyane ko filime ibigendanye n'amajwi n'amashusho, ubona ikikugora muri byo ari ikihe? Ikiguha inyungu cyane kurusha ikindi ni ikihe? Igitanga ubutumwa burambuye kurusha ikindi ni ikihe? Ngewe mbona byose bitanga ubutumwa. Kubabasha kubona ayo mashusho bibaha ubutumwa, kubabasha kumva ariko batatureba nabo bikabaha ubutumwa. Byose rero bitanga ubutumwa, ntabwo ari ibyo n'inginga. Ibi bihangano byawe bikomora mu kihe gisekuru? Yewe ntabwo mbizi ko nta muntu w'iwacu, cyakora mfite musaza wanjye w'umuhanzi, niwe wenyine n'uwo Kerere dukinana, abandi ni impano Imana yanyihereye, ntabwo byavuye mu gisekuru. Muri kino gihugu ndetse no ku isi hose hari abahanzi benshi, ariko kandi ushobora kwibaza ngo, nkanjye nshobora kwibaza n'abandi bashobora kukibaza iki kibazo bakavuga ngo umuhanzi wumva wemera wakigiraho byinshi ni uwuhe muri kino gihugu? Mu bahanzi b'ikinamico, umuhanzi mbese numva niyumvamo umuntu, nubwo yabayeho nyuma yanjye, ariko umuntu bita Seburikoko ndamwemera ni ukuri. Uramubwira iki buno tubonanye kuri Face TV, cyane cyane ko umwemera nk'umuhanzi ariko kandi uvuga ko umwemera mu butumwa no mu bindi bigiye bitandukanye, uramubwira iki mu gihe azaba areba Face TV? Mu gihe azaba areba Face TV ndamubwira ko rwose ibihangano bye binyura,
ari ibyo anyuza mu ikinamico ari n'ibyo anyuza mu mashusho, ni ukuri ibihangano bye biranyubaka. uri umubyeyi mukuru ariko kandi hari ababyeyi bafite abana badashaka kubinjira mu buhanzi, icyo nawe urakizi. Barimo kugenda babwira abana babo ko iby'ubuhanzi batabishaka, abana bakaba bakunda iby'ubuhanzi ariko kandi ababyeyi babo bakumva batabishaka. Abo babyeyi kugeza kuri uno munsi urababwira iki? Yewe abo babyeyi rero ikintu mbabwira ni ukureka abana ubuhanzi, kuko ni impano, ntabwo ari ibintu umuntu yisokoramo. Niba bafite iyo mpano, ahubwo nibabafashe kugira ngo bayigereho, babafashe kugira ngo niba ari abahanzi b'indirimbo babone uko bajya muri studio niba babifitiye ubushobozi, kandi niba batabifitiye ubushobozi ariko nibura babareke bahure n'abantu babagirira akamaro. Ubu tuvugana hari ubuhanzi bwawe watangiye kera ariko kandi hari n'aho bugana, urifuza ko bugana ku ruhe rwego? Ubuhanzi bwanjye ndifuza ko bugera kure, bugatumbagira bukarushaho bwari buri, kuko ikigero ndimo wenda ntago gihagije, ariko nshaka ko busakara hose, abantu inyigisho dutanga abantu bose bakazumva. Hari igihe kizagera wenda imbaraga zikaba nkeya ariko kandi ukaba ugifite ubutumwa ugomba gutambutsa abanyarwanda bose bakabukurikira. Urumva muri urwo rwego igihe uzaba utagishoboye kugenda, cyane cyane ko turi kugenda twigira hejuru dusaza, ariko kandi uzaba ugifite ubutumwa nk'inararibonye, icyo gihe abanyarwanda uzajya ubabwira gute ubwo butumwa? Imbaraga niyo zashira, ariko ibyo ari byo byose amarangamutima yanjye azaba ahari. Rero nzakoresha ibitangazamakuru, nzakoresha isakazamashusho, ariko nzababwira, keretse wenda ngeze igihe ntakivuga, ariko igihe nzaba mvuga nzababwira rwose. Hari abana barimo kwinjira muri ubu buhanzi ariko kandi nta bushobozi bafite, nkayo nk'inararibonye muri ubu buhanzi, utanga ubutumwa bwiza bukagera ku isi hose, nta bufasha ujya uha abahanzi bakizamuka cyangwa se nta nama? Ubushobozi bwo wenda kubera ko ari buke, ariko ubwo nashobora nabutanga, ariko inama zo ndanabakangurira ko bajya batugisha inama, kuko hari n'ababyeyi bakuze bafite impano kandi bitinya, cyangwa b'igitsina gore akavuga ati ngewe ntago najya imbere y'abantu mu ruhame. Rero ngewe ndabakangurira kutwegera tukagira icyo tubafasha mu byo dufite, niyo zaba inama nazo zabafasha. Hari abagukurikiye ariko kandi bagukunda kandi bakunda ibihangano byawe, bashobora kwibaza ngo uyu muhanzi uvuga buno butumwa bwiza bwigisha twamukura he, twamubonera he? Telefone yanjye rero ni 0782 76 32 96. Email ni mediakazi@gmail. Niba nta kigusobwe turagushimiye. Yego murakoze namwe. Ngaye nguko bakunze ba Face TV mbona mabwira yuko nzayambagezaho byinshi bitandukanye, ariko kandi binyura amatwi yanyu bikanezereza imitima yanyu. Nta kindi mbasaba no gukora subscribe kuri channel kugira ngo ibiganiro n'amakuru mbategurira bijye bibageraho 5 kuri 5. Amahoro y'Imana abane namwe, ndabashimiye.